Tugeze rero ku musozo w'inyigisho z'uno munsi bigiye mu gitabo cya Yakobo, urwandiko rwa Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa gatanu, nze ku murongo w'umunani. Ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge, abusaba Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa. Ariko rero asabe yizeye ari ntacyo ashidikanya, kuko ushidikanya ameze nk'umuraba w'umunyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubikanywa. Umeze atyo ye kwibwira ko azagira icyo ahabwa n'Umwami Imana, kuko umuntu w'imitima ibiri anamuka mu nzira ze zose. Amen. Mwese mwakurikiye aya magambo mugize mwumva bamenya, ubuze ubwenge anyure kuri bamenya, ubuze ubwenge ajye uri munatimu bajye guhamagaza efodi. Mugeze wumva akoresha ubufindo amenye ko Imana iri mu bwenge. Yakobo avuze iki? Ubuze ubwenge abusa anyuze kuri nde? Abusaba Imana. Amen. Birumvikana ko tubisaba rishya mu izina rya Kristo. Hanyuma hari ikintu gikomeye cyane cyo ushaka kurangizaho. Hari ikintu yavuze ngo kudasubizwa byaturuka ku kubura kwizera, ngo umuntu w'imitima ibiri ntacyo ashobora kubona ku Mana ngo abisabe yize. Niyo nshaka kuvuga, tuba turabereye impamvu rero abantu biborohera kujya kubaza abana b'abantu ngo bababwire ibyabo, byaba abapfumu mu batazi Imana, byaba kubaza abahanuzi bakora nk'abamenya ngo mu bya gikristu. Ingorane ya mbere twayibonye, tuba dufite ibintu twarazwe, kuko twese abantu bo mu isi uretse Abisirayeli gusa, kuva Imana yabahamagaye yavura muri Egiputa ikabaha amategeko, si byo? Nubwo nabo bagiye bateshuka bakigana imigenzereze y'abanyamahanga, ariko amahanga yose twese abakurambere bacu twese bara konsultaga iki? Imyuka bose batuye ku isi. Na niyo mpamvu Imana yahisemo Aburahamu imuvanemo ishyanga yo izariha ijambo ryayo amateka yoneho bobo, aho kwambaza imizimu, aho kubaza indagu, aho kubaza abapfumu babaza Imana nzima. Ariko nabo barateshuka kenshi bakigana imigenzereze y'amahanga. Rero isano rya kera ryose, impamvu ubona Imana yarashyizeho ziriya nzira, bamenya rero yaje kwitwa umuhanuzi, Urimu na Tumimu n'ubufindo, amen, nuko yari ingoma y'amategeko. Yari ingoma y'amategeko. Kuvaho Yesu yaziye, Yesu akinguye ibihe, amen, by'ingoma yo kwizera. Ingoma y'umwuka turimo ni ingoma yo kwizera. Imyaka 2000 yose twimaze ku ngoma y'umwuka. Kandi master key, passport, urufunguzo rwitwa master key mu Cyongereza, mu bwami bw'Imana rukwizera. Niyo mpamvu urebe ministeri ya Yesu Kristo, urebe Yesu imyaka 3 n'igice yamaze akora umurimo we muri iyi si, na kindi yabwiraga abantu genda kwizera kwawe kuragukijije, na kindi kuko yaje kubaka, amen, kwizera. Mu isano rya kera ntabwo ari kwari kwizera, yari te tegeko. Niyo mpamvu ngo uzawumvira amategeko yanjye azabeshwaho nayo. Ariko ingoma y'umwuka ntabwo ari amategeko, noneho nukwi kwizera. Niyo mpamvu Yakobo avuze ngo nta kwizera ngo ntuzibaze ko ari ikintu uzabona, kuko Imana ni kuri umuntu w'imitima ibiri. Ngorane n'abantu bafite uyu munsi rero, uretse ibya karande
nuko ntago bizera mu buryo bw'isanurishya ibitubwira. Kuko kwizera babura gutuma bashakisha umuntu nkabo, babonesha amaso, bumvise amatwi, babona akanwa ke ngo babwire iby'ima iby'Imana ishaka kubabwira mu kubasubiza. Ni idolatrie, niho gusenga ibigwa mana. Kubera yuko Imana umwuka ntago bayibonesha amaso, birabagoya kwizera yuko bariho barayisobanuza kwibumva kaniza gusubiza. Nidusoma Abakorinto bakabiri ibice bitatu cumi n'umunani, soma wumve. Turumvikana ngo ubuze ubwenge abusabe anyuze kuri wamenya? Oya. Avuye kuri Urimu na Tumimu? Oya. Cyangwa ubufindo? Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Nk'ubw'umwami umwuka. We are living in the kingdom of God the Spirit. Nous vivons dans le royaume de l'esprit. Iby'umwuka rero ntubibonesha amaso, bisaba kwizera. Amen. Turi ku ngoma y'umwuka. Uyu imyaka ibihumbi yose itorero riyoborwa n'umwami mu mwuka. The Spirit is the Lord. Muri iki gihe kandi faith is the master key of the kingdom. Faith is the master key. Master key. Murabizi passepartout. Rufunguzo, rufunguraho hose. Faith is the master key of the kingdom. In order to receive whatever you want in the kingdom of the Spirit, you have to believe. Ukwiye kwizera through Jesus, binyuze muri Yesu, yuko Imana uyisobanuza igasubiza. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Reka dusoze kuri ibi. biragoye abapfumu barakadukoreye. Reka tugende hano Abaheburayo. Abaheburayo 9:16. Nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinye, kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Amen. Twegere intebe y'ubuntu tudatinya, tunyuze kuri nde? Kuri bamenya? Kuri Urimu Tumimu? Dukoresheje ubufindo? Oya. Dukoresheje kwizera. Amen. Twegere intebe y'ubuntu y'Imana mu kwizera tudatinya ko tudafite utujyanayo, tudatinya ko twebwe tudashobora kumva niwe ushobora kugerayo. Urashobora kugera Imana ukayisobanuza kandi Imana igasubiza. Amen. Dukwiye kwiga rero kumenya ubwo buryo bushya bwazanywe na Kristo, yuko twebwe na kutugendesha amaso tugendesha kwizera. Ingoma ya babamenya ya Urimu na Tumimu n'ubufindo yarasezerewe. Iyi ni ingoma yo kwizera. Imana ishimwe. Kandi Imana irobanura ku butoni. Kwizera niyo currency y'ubwami bw'Imana. Kwizera. Amen. Uhereye none rero tangira kwiga kwizera. Amen. Umenye ko Yesu, Jésus a rendu possible
Yesu yarakinguye inzira ituma buri muntu wese muri we ashobora kwegera intebe y'Imana kandi agasobanuza Imana, Imana ikamuha ibisubizo. Ariko mubanze muhinduke ubitekereze, mumenye ko mudakeneye abapfumu, kabone nubwo babitwa abapfumu bagikristu. Bariya bose bafata abantu ngo n'abaprofeti ngo baze kubabaza iby'Imana, ngo baze kubaza ibyabo kuri bo, abo bari munsi y'umuvumo, kubera ko bariho barahindura ubusa umurimo wa Kristo. Umwuka wera azahura nabo, bazagira kaga, kuko dans la nouvelle dispensation de la grâce, muri iki gihe cy'ingoma y'ubuntu, ni ingoma y'umwuka wera. Imana irashaka ko abantu bayegera mu kwizera banyuze muri Kristo Yesu. On a plus besoin d'intermédiaire. On a plus besoin de trait d'union. Ngo dukeneye umuntu aduhuza n'Imana. Yesu yarabirangije. Imana ihabwa icyubahiro. Keretse n'Imana nta kwizera ufite, ukumva yuko wakwemera ko Imana yakubwiye ariko wagiye kubaza umuntu. Ariko iriya nzira ya kera dusoma ntabwo uyu munsi ikora. Bari abantu ntabwo ni abateka mutwe cyangwa ni imyuka yindi bako ibakoresha, ntabwo ari umwuka w'Imana. Kuko umuhanuzi w'umusano rishya atandukanye n'umuhanuzi w'umusano rya kera. D'ailleurs ubwe ari munsi y'ubutware bw'intumwa. Kubera iki intumwa? Uyu munsi ijambo intumwa bararitukishije, uko abateka mutwe bose bita intumwa. Ahubwo intumwa niki Bibiliya kwivuga? Intumwa Imana yayihaye ubumenyi bwo kumenya umugambi wose w'Imana wuzuye. Iyo bita le plan global de Dieu. Nuvuga ngo intumwa ifite ishusho yose y'umugambi Imana ishaka ko abantu bamenya. Na niyo Pawulo yabwiye babakuru ba Efeso igihe yabahamagaye Mileto abasezera. Yarabwiye ngo sinigeze mbahisha. Je vous ai annoncé tout le conseil de Dieu. Nuvuga ngo umugambi w'Imana, intumwa ntabwo ifite agace k'inyigisho, urayumva? Healing, inyigisho z'ubukiza, inyigisho intumwa ifite umugambi w'Imana wuzuye yayishuriwe n'Imana muri Kristo, kugira ngo itoro ry'Imana nirige mu tuntu tw'uduce. Kuko yabaye inyigisho z'uduce birema secte. Intumwa ifite le plan global y'Imana, na niyo mpamvu ariyo iyobora bariya bagabo bandi bane basigaye muri bagabo batanu mpano Imana y'itorero, bavugwa mu Efeso 4:11-12. Uyu munsi rero abantu rero babuze inyigisho, niyo mpamvu bajya kubaza abo bitwa ngo bahanuzi, ugasanga ntawe bitandukaniye n'abantu b'isi bajya mu bapfumu, bajya kubaza indagu. Kuko Yesu ku musaraba yavuze birarangiye. Amaze ko birarangiye, hariya mu ngoro ya Yerusalemu umwenda uhisha ahera hatabumwaga n'umuntu n'umwe, ndetse n'abatambyi bose kiretse umutambyi mukuru we, kandi ubwe amaze kwitambira kubw'ibyaha bye. Aho hantu hatabumwaga n'abantu na bamwe atari umutambyi mukuru w'umwaka rimwe gusa mu mwaka niwinjiraga ahera ahera. Hanyuma icyo gihe Yesu amaze kuvuga ngo birarangiye byose, uwo mwenda wari ukingira ahera cyane uracikamo kabiri uhereye hejuru ahatabonekaga harabonwa. Umukarara aravuga mu Baheburayo twabisomeye 9 y'ukwinjira, noneho irakinguwe kuri buri muntu wese azizera Yesu Kristo. Mugende musezerera ababamenya abanyabinyoma, mugutira abanyabinyoma bazabonishana bariho barayobya ubwoko bw'Imana. Nimba ari kutamenya Bibiliya, nimba ari imyuka abadayimoni ibasinzi ibyo, kandi muzabarebe neza bakorera indamu nizabereka ko hari abantu z'ibinyoma, kandi ntago bereka abantu Yesu nibo. Hanyuma mu kurangiza, nimukura mu kumenya ijambo ry'Imana muzamenya ubwanyu, nimwegera Imana mu izina rya Yesu mukayisobanuza, muzamenya uko Imana isubiza. Mbere na mbere mubanze mubake kwizera muri mwe. Amen. Kwizera iby'Imana ivuga, ibi ijambo ry'Imana banze ryubakike muri mwe. Nta muzongera na gato kubimbata zabo babeshi. Teka mutwe. Mukwiye kubaka kwizera.
wowe umenye gusa ko ingoma y'isano rya kera ni amategeko. Ingoma y'isano rishya ni ingoma y'umwuka. Amen. Kandi nukwizera gukora. Haleluya. Kuko ni ingoma y'umwuka na amaso nabwo ayibona nukwizera. Niyo mpamvu Yesu yaje yigisha kwizera gusa ntabindi. Abamukuyeho umugisha wose ngo kwizera kwawe kwa kwagukishije kwagwesheje ibyo ushaka. Okay? Hanyuma noneho wowe numara kubaka ku kwizera uzajya usenga Imana. Nibivuga ko ziriya nzego zo mu itorozi utazikeneye wabibise sinabisobanuye. Ku Imana izinyuzamo inama zayo. Okay? Ntabwo ari désordre. Amen. Iyo bavuze ngo Dieu a placé premièrement. Iyo bavuze premièrement hariho na deux, deuxièmement na troisièmement etc. Hein? Ni ukuvuga ngo Imana ni ya ordre. Ariko wowe ku giti cyawe ntabwo ukeneye intermediaire hagati yawe ni Imana. Ukwiye kwegera intebe y'Imana udatinya. Niko watubwiye. Kandi ukabwira Imana wowe ubwawe. Haleluya. Hanyuma Imana nishaka yuko inama zayo izinyuza ku mushumba wawe cyangwa iki Imana izabikora. Ariko ntabwo uzajya kumugosirita nkabamenya. Wabivise. Wowe ubwawe ukwiye kumenya ko kuko imwiheza kandi Yesu atigeze abaheza. Kuko imwiheza imbere y'intebe y'ubuntu. Kandi Yesu ari cyo cyamuzanye. Amen. Haleluya. Jyewe umurimo wanjye mu itorero ni ugufasha umwana w'Imana. Amen. Uburyo bwe yagenda kwegera intebe. Pana kunyegera jyewe. Uburyo we yakwegera intebe. Ntakindi. Kuko nanjye mfite ibyanjye bituma negera intebe. Amen. Nawe ukwiye rero kwegera intebe. Kuko Yesu niwe muhuza w'abantu n'Imana. Timoteo wa 2:5-6. Kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu. Nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Witangiye kuba incungu ya bose. Ibyo byahamijwe mu gihe cyabyo. Amen. Ngo ko hari Imana imwe rukumbi n'umuhuza. Ntabwo ari benshi. Ntabwo baba bamenye bakenewe. Ngo hari Imana imwe rukumbi n'umuhuza umwe hagati y'abantu n'Imana. Nawe yabaye umuntu ni Yesu Kristo. Mubiye kifaransa ngo ni mediateur. Nusubiye bamenye ugasiyatura mushaka wiki. Kenda kurya ayo mafaranga wabuze icyo yakoze. Yenu ya muhe ayariye wabuze icyo yakoze. Mesedese se triste. Yenu iri mu matorero. Yagahinda. Abantu babaye imbata z'abantu babaye ingwate. Abantu. Babyumvise. Kandi izo lien spirituelle zietablisa. Agati yabamenya nabo yifa. Nabo yifati. Amen. Imana irasubiza my friend. Hey. We geri Imana uyisobanuze Imana irasubiza. Nagukeneye kujya kururiya nuriya. Akoze Imana abafite role yabo sibyo? Ariko ntago ashobora gusimbura Yesu muza w'abantu n'Imana. No. Abantu babuze kwizera niyo mpamvu. Ntago bizera ko bashobora kugera intebe y'Imana. Nicyo kibazo. Afashe urugendo ngo agiye n'isima hehe ngo agiye ngo kubaza. Ibyo bintu ni byo mu badayimoni kane none muri Bibiliya ni byo musoro ya kera. Wabivise. Alors faites la différence entre le prophète de l'Ancien Testament et le prophète du Nouveau Testament. C'est différent. Umuhanuzi w'isano rya kera atandukanye n'umuhanuzi w'isano rishya. Ubwo naberetse yuko nta wundi yari hejuru ye yari Imana gusa. Ariko umuhanuzi w'isano rishya ari muri iki? Muri ekipe. Kandi muri ekipe siyo mukuru. Ha. Amen. Alleluya. Abantu rero bari mu bujiji. Completely in darkness. Spiritual blinded. Spiritually bari blinded. Bari blind. Mujye kumuka baraho. Hano nari nandise kantu kare kubafasha. Faith is the master key that let us open the door
to enter the kingdom of God, the Spirit. Kwizera ni urufunguzo ukinguriraho hose. Amen. Kuri ingoma y'umu y'umwuka kwizera. Abandi nta kwizera bafite. Kwizera. Hallelujah. Wibaza ko nujya muri chambre wowe. Okay. Ukegera intebe ya Imana udatinya umugani w'ijambo ry'Imana ukasobanuza Imana izina rya Yesu. Wibaza ko Imana itagusubiza. Wibaza ko Imana itagusubiza. Nuko ntago abantu barahinduka mu bwenge bwabo. Imana irubahiza mbere na mbere ijambo ryayo. Ntabindi. Imana mbere na mbere iri tenu ku ijambo ryayo. Haleluya. Imana wigenderera mu mucyo z'abantu n'ibitekerezo by'abantu irubahisha ijambo ryayo. Ntakindi. Dieu est lié par sa parole. Ijambo ryayo. Amen. Hagure ibintu bibaje cyane. Uziko ari Imana itangaza. Imana ukayibwira gutya. Mu mwanya muto ugatangara kubona ibyikora wayibwiye. Ntagukiniye wowe bamenya. Nimureke Samuel yiruke amahoro. Yararangije umurimo we. Imana ihabwe icyubahiro. Nimureke Eliya na Elisa baruke mahoro. Barangije imirimo yabo. Urebe Imana. Haleluya. Amen. Rero mumfashe dusezere babamenya. Ariko tubohereze ku musaraba bihane. Hanyuma barekure imbaga y'Imana. Bagize imbata. Amen. Haleluya. Habaruwo ujyana ni kumurekura. Musezerere. Kuko nawe azabona ishyano nati hano. Amen. Haleluya. Et puis ikindi gitandukana. Amen. Les faux prophètes na le vrai prophète muriri ya liste ya Efeso kane 12:12. Les faux prophètes attirent les hommes vers eux. Abantu z'ibinyoma bakura abantu kuri bishira. Bakura abantu kuri bo. Alors que le vrai prophète, amen, il pointe Jésus comme la direction ultime. Le vrai prophète montre les hommes Jésus. Na niyo mpamvu sur la montagne de la transfiguration, ali akuru musozi, Yesu yihindurije, sibyo? Eliya na Mose bakaboneka impande n'impande. Musozi witwa Tabor. Igihe Petero bavuze ngo baca ingando eshatu. Imwe ya Yesu, indi ya Eliya, indi ya Mose. Ako kanya igicu babagabo babiri cyarabakuyeho. Hasigara Yesu wenyine. Imana birayibabaza. Sabe, ils ont mis Jésus au même niveau que Moïse et Élie. Yarababaje Imana. Ariko bako ari mu bujiji, Imana ntiyabarimbuye. Bari bakiri mu bujiji. Yahise ikuraho Mose, ikuraho Eliya, Yesu sigara wenyine mu bwiza. Hanyuma ijwi ritavuga ngo uyu niwe mwana wanjye nkunda, nkamwishimira. Abariwe mumva. Amen. Kubera yuko Mose ibyo yanditse byose yavugaga Yesu. Abantuzi bose ibyo abantu byose berekaga Yesu. Imana ihabwe icyubahiro. Uwo yitwa umukozi w'Imana aza kuri abantu kuri we ntabereke Yesu ni umukozi w'ibinyoma. Ntabwo ari uw'Imana. Arashaka abantu b'Imana kubagira imbata ze. Mwabyumvise? Iyo ni filapron, icyo ni cyo gipimo cyo gupima abakozi b'ukuri, yaba abahanuzi, yaba intumwa y'iki b'ukuri n'ab'ibinyoma. Mwabyumvise? Ntabwo abantu bakwiye kuza kugana ubereke wowe. Bereke nde? Yesu. Twebwe turi icyapa
ifite flesh yereka Yesu. Ntabindi. Uraje Yesu. Uraje Yesu. Nous devons disparaître. Niyo mpamvu Yohana umubatiza avuze ngo akwiye gukuzwa. Jyewe nka Imana yabwe icyubahiro. Akwiye gukuzwa jyewe nka kugezaho baho. Niyo mpamvu igihe kigeze Imana yemeye ko Yohana abaho. Yesu ntiyari gukora na Yohana akora. Amen. Byabaye ngombwa ko ririya jwi rivugira mu butayu ari Yohana amaze kumenyekanisha uwo yaje kumenyekanisha akwiye kugenda. Hanyuma Yesu agaseruka. Imana yagucyubahiye. Hallelujah. Amen. None ufite ukwizera utanyuze kuri bamenya kandi ukiza kwigusu igusubiza. Very good. Imana ishimwe. Kareyo dutegure amateraniro yo mukanya. Yesu agire neza. Ndabashimiye mwese twabanye muri iminsi itanu muri amasengesho. Mbona ko turangije neza cyane. Amen. Turangije neza cyane tusezera baba bamenye. Haleluya. Ero muri quartier yawe basezere bose. Kandi mugenda mubikora gutyo hano hose muzi. Muzari yabihinduka. Amen. Ibyo bicanwe by'abadayimoni bizatwika byose bisenyuka mu izina rya Yesu Kristo. Abantu b'Imana baba Satani yagumije mu retwa mu bujiji Imana iza yarabapfiriye mwami Yesu. Iyo mwoze yabone abantu be baragizwe ingwati nabo bantu. Terrible sa. Amen. Nta muntu ki gupriva umuntu communion n'umwami Yesu. Amen. Wewe suri kiwo. Yesu niwe kamara. Niwe wingenzi. Niyo paravuga ngo twegere ngo jewe ngo Kefa nande Apollo ngo turiki twebwe. Eh? Uwingenzi ni Yesu. Muri murima w'Imana tu turabakozi. Amen. Umwe aratera undi aka akuhira Imana igakuza. Nta kindi. Rero umwami abagire neza muri byose ariko cyane cyane abahe umwe wese gusobanukirwa isano rishya icyo rivuga ku byerekeye gusobanuza Imana kugira ngo umenye ko ufite ubwo burenganzira. Ntihagire umuntu aza guheza kubera kugushukisha ibinyoma akubuze kwegera Imana ngo niwe azajya akugerera ngo agaruke ngo abayende abayaroni. Kandi aroni nibyo byararangiye. Isano rya kera ryarase yasize. Ni ukuvuga ngo uyu munsi Imana irashaka ko abantu bamenya icyo Yesu yakoze n'ingaruka bifite mu buzima bwabo. Amen. Uyu munsi rero turashoje izi nyigisho nizo turangirijeho. Ufite umutima wo kunezeza Imana aya magambo azamufasha. Ushaka kuyoba nawe azayoba. Tunawe kitu yacu. Data turagushima mu izina rya Yesu Kristo. Kuri iyi minsi itanu waduhaye gusenga kwiriza dushaka amaso hawe. Tumaze kumva yuko na kimwe wakwima abaza bakugana mu kwizera banyuze muri Kristo. Tumaze kumva ko muri sanuro ricyara ngo dukene bamenya. Idukeneye urimu na timimu. Idukeneye mwami buri abujo tukamaze kumva bwakoreshwa mu sanuro rya kera. Ubufindo ahubwo Kristo wararangije byose binyuze muri wowe warakingwa inzira ituganisha hera kandi mu itoro ryawe rizima washizeho le ministere washizeho intumwa abahanuzi avuga butumwa ushyiramo umwami abungeri ndetse n'abigisha kugira ngo bubake abera. Turi mu gihe cy'ubuyobe bwinshi ari ibinyoma byinshi. Intama zawe mwami zifatwa bugwati n'abateka mutwe bita abakozi b'Imana bita intuma bita abantuzi kandi ubwabo ni ijambo ry'Imana naryo bazi.
mwami uhumura amaso ya benshi wafungura ubwenge batawura imikorere yawe mu isano rishya kugira ngo ntibakomeze kuba mu isano rya kera kandi twararivuyemo mu izina rya Yesu wubake mwami itoro rizima rifite abantu bakuze bavuye mu bwana batakijugunywa hirya no hino n'imiyaga y'imigishire y'ibinyoma y'abantu b'ababeshi bashaka kubahindura kubavanamo indamu qui veut trafiquer d'eux ari kubaha ubwenge bwo kumenya ubwenge bw'umwuka bwo kumenya mwami ibihe bisano rishya ibyo ari byo mu izina rya Yesu Kristo ndirukanye imyuka gipfumu yose mu izina rya Yesu ndirukanye imyuka y'indagu mu izina rya Yesu Kristo imyuka y'ubujiji ndayirukanye mu izina rya Yesu mwami nimba ari umuntu yawurajya muri abo bantu ngo nabamenya ngo agiye kubabaza ibye iyo myuka mibi yamuje nabo izo lien spirituel iyo migozi ndayiciye mu izina rya Yesu umwuka we ubugingo bwe ntibyongere kuba sous influence y'abo banyabinyoma mu izina rya Yesu boke mwene data nimba waragendaga muri abo bantu nimba ukinajyayo wibaza yuko Imana igikora nk'akanyura muri bamenya uyu munsi umwuka ubohoke mu izina rya Yesu ubohoke migozi ya gutumi wimbataza abo bantu iyo migozi cike mu izina rya Yesu Kristo wowe ubwawe ufite uburenganzira muri Kristo bwo kwegera intebe y'ubuntu y'Imana udatinya kandi Imana ikumva ijwi ryawe ukayisobanuza ibyo ushaka Imana igasubiza mu izina rya Yesu amen. Hallelujah. Amen.